Mwahise muneza guhitamo gukurikira TV One muri aya masaha ikaze umwanya tubagezaho amakuru agezweho ku buryo burambuye n'amakuru agaruka kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Turabwira ko kuri wa gatanu inyubako y'ikigo Nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco kiyoborwa n'umupfumu Nzayisenga Modeste uzwi cyane nka Rutanga rw'amaboko yafashwe n'inkongi y'umuriro, bikaba bivugwa ko ngo yafashwe n'inkongi ngo biturutse ku muriro wifashishwaga n'abasudiraga umureko. Naho mu gihe abaturage benshi bagaragaza ko ngo batishimira gahunda z'ubuhinzi n'ubworozi bagezwaho by'umwihariko ngo itinda ry'itangwa ry'imbuto n'ifumbire, Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu aravuga ko ngo hashatswe ibisubizo bizatuma bitongera gutinda ngo kuko akenshi byavaga hanze none ngo ubu hakaba hari bitunganyirizwa mu Rwanda. Naho abanywi b'urwagwa n'abarucuruza mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Kayumbu by'umwihariko mu kagari ka Busoro barinubira ko ngo ubuyobozi bubabuza kurunywera mu tubari mbere ya saa sita z'amanywa niyo ngo haba ari muri wikendi, aho ngo abafashwe bacibwa amande. Hanze y'u Rwanda ho mu kiganiro n'abanyamakuru Perezida Joe Biden wa Amerika arakaye, yanenze iperereza ngo ryasanze yarafashe nabi inyandiko z'amabanga akomeye kandi ngo ko yagowe no kwibuka ibintu by'ingenzi mu buzima. Kazi nanone umwanya twaramburiramo amakuru twabateguriye yose uko yakabaye. Nge tujye kubana muri aya makuru ndi Pista Gahozo. Mu gihe abaturage benshi bagaragaza ko ngo batishimira gahunda z'ubuhinzi n'ubworozi bagezwaho by'umwihariko ariko ngo itinda ry'itangwa ry'imbuto n'ifumbire, Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu aravuga ko ngo hashatswe ibisubizo bizatuma bitongera gutinda ngo kuko akenshi byavaga hanze none ngo ubu hakaba hari ibiri gutunganyirizwa mu Rwanda. Nibyo tugezwaho na Kamere Ndikumana. Mu duce tunyuranye tw'igihugu abaturage basanzwe bahinga baganira na TV na Radio One bagaragaza ko kimwe mu bibahombya ari itinda ryo kubona ifumbire, ndetse bamwe bagahabwa imbuto mbi itaberanye n'ubutaka ntiyere. Ibi byose ngo bikabahombya bikababuza umusaruro baba biteze. Bamaze iminsi badukoreye amatarasi imvaruganda bavuga ko ari kujya ku murenge twese tukayibona, twaragiye tuhageze baratwandikisha baradusenyesha, maze kudusenyesha raporo maze kuzibika twimba Rwanda baratwirukana ngo ntawe barayitwima turata. Kandi liste bagaragaje ko imba Rwanda buri muturage wese wanditse agasinya yamugezeho kandi ntayo twabonye. Mutubarize abatubuzi bihangane badutuburire imbuto y'ibirayi turayikeneye cyane. Twe dusanzwe duhinga ibigori bisanzwe iki gihe byabaga bigeretse nka kabiri, none ubu byaratinze kuza. Ikibazo n'imbuto y'ibigori ni na byo twategereje. Ibyatsi byaranemerereye mu masinde imbuto nabo turayibona, nyamara igihe kiraducitse ntabwo tuzatera ngo bizere wenda. Iki ni ikibazo kandi gikubiye muri raporo y'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB ruheruka gushyira hanze kuri serivisi zihabwa abaturage, aho igaragaza ko ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi biri mu bitishimiwe n'abaturage. Bityo abagize inteko ishinga amategeko imitwe yombi bahitamo gutumira Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu gutanga ibisobanuro kuri serivisi zitandukanye zitishimirwa n'abaturage, asobanura impamvu abaturage batishimiye serivisi z'ubuhinzi. Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Jean-Claude Musabyimana avuga ko biterwa n'itinda ry'imbuto n'ifumbire bitagerera ku baturage igihe, cyakora akagaragaza ko zimwe mu ngamba zafashwe birimo ko bimwe bisigaye bikorerwa mu Rwanda bityo bitazongera gutinda kuko byaterwaga n'uko byose byaturukaga mu bihugu bya kure. Bityo ibyo bihugu byahura n'ibibazo birimo n'intambara kikaba ikibazo no ku bahinzi bo mu Rwanda. Ingamba twavugaga zituma serivisi y'ubuhinzi itanyura abaturage kandi irumvikana, harimo ikibazo cy'imbuto n'ifumbire zigera abantu ku gihe kure impamvu zumvikana, ariko zirimo gukemuka kuko niba kuko iyo urebye iyo ugiye muri CRC buri serivisi yose bavuze ko batagiye banyurwa bajya batanga impamvu, kandi ahangaha kenshi impamvu ya mbere batanze ahangaha ni ikererwa ry'imbuto n'amafumbire niyo bagiye batanga impamvu batanze.
hari n'ibindi bagiye batanga bikoreye mibi y'abakozi babishinzwe ndetse n'ibindi n'ibindi. Ibyo ni ukuvuga ngo niba ikibazo cya mbere ari imbuto n'ifumbire zitabonekera ku gihe, zampunganire zidatangirwa ku gihe n'ibindi, ibyo bifite igisubizo. Imbuto n'ifumbire zitabonekera ku gihe, imbuto zikorerwa mu Rwanda, imbuto nyinshi dukunda gutanga ni ibigori, ni soya, n'ibindi, ibigori byaturukaga hanze na soya yaturukaga hanze n'ingano rimwe zaturukaga hanze, izo zose ubu ngubu zikorerwa mu Rwanda. Iyo ni ingamba dutekereza ko izagabanya ikibazo cy'uko zazaga zikererewe zikaboneka hirya no hino. Ikiri ni ifumbire, ifumbire yazaga itinze kubera ko batigeza kuyikura ahandi, havuka ibibazo nk'ubushize havutse ibibazo amafumbire menshi undaturuka haraturukaga muri biriya bihugu birimo ibibazo ubu ngubu, ni kuri Mer Baltique, ni kuri muri za Ukraine hafi y'Uburusiya n'ahandi, kuko zikorwa muri gaz ni hari ituruka ahantu zinyura uyu munsi ni hafi ya Yemen, murabizi hari intambara ubu uyu munsi. Tudafite ubundi buryo izo fumbire ziratinda umuntu yabishaka atabishaka. Uburyo buhari ubu ngubu ifumbire zikorerwa ahangaha ku buryo niba afite ubu ni uruganda rukora rukoresha izituruka nyinshi muri Maroc kuzizana hano, tugereza ko ntabwo zogera kugorana nk'uko byagoranaga. Kuko tugereza ko nizo ngamba ubundi zirambye zo gukemura ikibazo kitinda gy'imbuto n'ifumbire, noneho ibindi nukomeza kunoza uburyo izo mbuto n'ifumbire zize zitangwa. Kuba ingo zigera hafi miliyoni ebyiri n'igice z'abanyarwanda zitunzwe n'imirimo y'ubuhinzi, urwego iyo rujemo ibibazo rutera ingaruka zigera kuri buri wese, ariyo mpamvu ubuhinzi buhora bugaragazwa nk'ubukeneye kwitabwaho mu buryo bwihariye mu rwego rwo kubona umusaruro uhagije. Camille Ndikumana, TV1. Arakoze cyane. Naho kuri uyu wa gatanu, urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwaburanishije urubanza ubushinjacyaha bwarezemo Kazungu Denis ukurikiranyweho ibyaha icumi birimo icy'ubwicanyi buturutse ku bushake ndetse n'icarubozo. Mu iburanisha rya none, ubushinjacyaha bwasabiye Kazungu igihano cy'igifungo cya burundu n'ihazabu ya miliyoni icumi y'amafaranga y'u Rwanda, aho we yatakambye asaba imbabazi izo ndetse no kugabanyirizwa ibihano. Gedone Nshimiyimana yabidukurikiraniye. Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge umutekano wari wakajijwe. Abanyamakuru bose bahageraga bagatera kamera bitegeye amarembo bakekaga ko Kazungu aranyuzwamo yinjira mu rukiko. Saa tatu zuzuye nk'isaha iburanisha ryari riteganyijwe gutangiriraho zageze, bamwe bari bari hanze binjira mu cyumba cy'iburanisha basanga Kazungu yabatanzemo. Ntawamubonye aza usibye abari bari ku rukiko mu masaha 12 z'igitondo. Imbere y'inteko y'iburanisha, Kazungu yari yambaye umwambaro usanzwe uranga abagororwa mu Rwanda, inkweto y'umukara n'amasogisi y'iryo bara ku maso wabonaga akomeye yewe no mu mvugo wumvaga ko nta gihunga. Umucamanza yasomeye Kazungu ibyaha byose uko ari icumi akurikiranyweho birimo icy'ubwicanyi buturutse ku bushake, iyicarubozo, gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, guhisha umurambo w'undi muntu, gukoresha ibikangisho n'itwarwa n'ifungiranwa ry'umuntu, ubujura bukoresheje kiboko, icyaha cyo konona inyubako utari nyirayo, inyandiko mpimbano ndetse no kugira mu buryo butemewe ku makuru abitswe muri mudasobwa. Ni ibyaha ubushinjacyaha bwagaragaje ko Kazungu yakoze hagati y'umwaka wa 2022 kugeza ubwo byamenyekanaga mu mwaka wa 2023. Icyaha ku kindi ubushinjacyaha bwasobanuye uburyo Kazungu yakozemo biriya byose akurikiranyweho, bugaragaza ko abo yicaga yabashukaga babwira ko agiye kubaha akazi, bamara kugera iwe ngo akabatera ubwoba, ngo akababwira ko agiye kubica ndetse ko azica n'imiryango yabo nibatamuha ibyo abasabye. Ubushinjacyaha bwagaragaje ko mu cyobo cyaraho Kazungu yari atuye habonetsemo imibiri 13 kandi ko mu mvugo ze yemeye ko ari ubwe wabiyiciye. Ngo mu masezerano yakoze ubwo yakodeshaga inzu yari yariyise Dushimimana Joseph, kandi ko iryo zina yarikoreshaga no mu bindi bikorwa bitandukanye. Mu byaha ubushinjacyaha bundeze ntacyo bubeshyemo, kuko kuva nagera mu maboko y'ubushinjacyaha nta kibi nakorewe ku buryo nabashije kuvuga ibyo mbeshya. Nta yandi makuru arenze kuri ibyo, kuko twaganiriye nabo byinshi, yewe mu byo bandeze ntacyo ndenzaho, ntacyo nongeraho, kuko byose narabikoze. Aya ni amagambo Kazungu yatangaje akimara gusomerwa ibyaha byose akurikiranyweho uko ari icumi. Mu rukiko humvikanye ukwimyoza n'andi majwi yumvikanishaga agahinda kubiganjemo abo mu miryango bikekwa ko Kazungu yahemukiye. Kazungu yavuze ko yishe abantu 13, agaragaza ko nta wundi muntu bafatanyaga muri uwo mugambi wo kwica. Ati umugambi nawe upanze ku giti cyanjye, nta wundi muntu twafatanyije. Ibikorwa bikomeye by'ubunyamaswa nakoze nta kintu na kimwe navuga cyari gutuma nkora biriye. Si ubukene ngo mvuge ko ari bwo bwabinteye, kuko nari kujya gushakira ahandi amaronko, nta gisobanuro nabona ku cyo nari ngambiriye. Ubushinjacyaha bwongeye guhabwa umwanya busabira Kazungu Denis igihano cy'igifungo cya burundu n'ihazabu ya miliyoni icumi z'amafaranga y'u Rwanda.
ndasaba imbabazi ngasaba ko nagabanyirizwa ibihano ndasaba imbabazi nkakambira urukiko n'umuryango nyarwanda nkakambira abonakoreye ibyaha ndasaba ko bambabarira kandi bakibuhura mu mitima yabo kugira ngo ubuzima bwabo bukomeze kuba neza aya ni amagambo Kazungu yakoresheje atakambira urukiko asaba imbabazi no kugabanyirizwa ibihano Kazungu yageze ku mukuru w'igihugu asaba imbabazi mu ijwi rye humvikana mikiniga ashaka kurira hagati aho kurundi ruhande ariko bari mu rukiko biganjemo bo mu miryango yabuze ababo uko Kazungu yasabaga imbabazi niko bo bacuraga intimba n'imiborogo ati ndasaba imbabazi cyane cyane perezida wa Repubulika y'u Rwanda kuba narateshutse ku butore nkaba narabaye ikigwari ndasaba imbabazi cyane cyane abana natwariye ababyeyi babo nkaba narabagize impfubyi n'ababyeyi natwariye abana natewe n'ikibi gikomeye cyane ariko mbasezeranya ko ntazongera gukora ikibi gisa gityo ku butaka bw'u Rwanda murakoze Iburanisha ryahise ripfundikirwa urukiko rwanzura ko imyanzuro yarwo izasomwa ku itariki 8 z'ukwa gatatu 2024 isaa 9 z'umugoroba Iburanisha ryarangiye abacungagereza bagota Kazungu Deni mu buryo bwo gukumira abanyamakuru uko bamufata amafoto n'amashusho wese Ni nako yinjijwe mu modoka y'urwego rw'igihugu rushinzwe igorora arinda subizwa mu igororero rya Nyarugenge riri Mageragire nta ubashije kumubona intambuko Dieudonné Nshimiyimana TV1 Arakoze cyane mugenzi wacu Dieudonné Nshimiyimana naho abanywe burwagwa n'abacuruzi barwo bo mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Kayumbu by'umwihariko mu kagari ka Busoro ngo barinubira ko ngo ubuyobozi bubabuza kurunywera mu tubari imbere ya saa sita z'amanywa niyo ngo haba hari muri weekendi aho ngo abafashwe bacibwa amande Daniel Dushimo muri imyara komeza n'inkuru ku buryo burambuye Abacuruza urwagwa n'abanywi barwo mu murenge wa Kayumbu mu karere ka Kamonyi by'umwihariko mu kagari ka Gasoro bavuga ko ubuyobozi bw'akagari ngo bwababwiye ko nta wemere gufungura kabari mbere ya saa sita aba bavuga ko bamwe mu bacuruzi b'utubari batabyubahirije ariko ngo umuyobozi w'akagari ngageze ku bacuruza urwagwa ngabacamande bose yaraje hanga executive kuva mu saga atari akazi ku cyumweru n'aki ni rwose nahise nkinga none yarangije iravuga ngo uzatanga amande ngo nari kuri intekiya kuri ngari ni 20 nahise nkinga nyine abantu barasohoka bose baragenda iyi centre ni njyewe uyiyobora niba batanga imisoro noneho hakaboneka igihe kinini cyo gufunga urumva ko bavuga ko baba babangamiwe hari ukora mu kampani runaka ubukeneye kuvuga ngo nari natashye iwanjye mvuye Nyaruguru ngiye i Kayumbu cyangwa se ngiye i Muhanga nari nkeneye kuruhuka ubu yahura n'umuyobozi ubwo nyirakabari cyangwa se nyiri butike akabagize ibibazo ngo hanwa ngo cibwe amafaranga bavuga ko kudafungura utubari mu minsi y'imibyizi byo bapfa kubyubahiriza ariko nibura mu mpera z'icyumweru ngo ntabwo bumva impamvu babuzwa gucuruza mu gitondo ariko buriya twumva ko ibyifuzo twagira ni uko kuva ku wa mbere nyuma y'amasaha wenda umucuruzi cyangwa se upima we yabihanirwa ariko ku wa gatandatu no ku cyumweru tukarenganurwa natwe tukagira uburyo ki twisanzura Umunyamabanga nshingwabikorwa kagari ka Gasoro Jean Claude yabwiye TV na Radio 1 uko kubuza abacuruza urwagwa gucuruza mu masaha ya mbere ya saa sita ngabari gushyira mu bikorwa amabwiriza y'inama njyanama y'akarere ka Kamonyi gusa ntabwo yigeze yemera ko tumufata amajwi ubwo yari muri santere ya Manyana abivuga ku ruhande rw'inama njyanama y'akarere ka Kamonyi perezida wayo Nyonirambere ku murongo wa telefoni arasobanura ko nta mabwiriza ariho ategeka utubari gufunga mu masaha ya mu gitondo ngo dukore nyuma ya saa sita yewe ayo mabwiriza nayo nzi ntabwo njyanama yigeze yatanga hanyuma ikindi nakubwira niba ari mu kagari ka Gasoro ureba n'ahandi ukabona utugari tundi n'amasantere yandi baba bacuruza ntabwo rero nibaza ahantu ayo mabwiriza yayakuye Perezida w'inama njyanama y'akarere ka Kamonyi aravuga ko yasabye ubuyobozi gukurikirana iki kibazo ikibazo ntavuganye n'ubuyobozi n'umwe mu bayobozi umwe muri nyobozi z'akarere abwira ko ibyo bintu atabizi
noneho rero ndamubwira babikurikira nibo babirebe bazamuye raporo cyane cyane ko wamwambwiye ko haza mu kibazo cy'amande kandi abamurikira leta yari yagerageje muri aya mategeko amabwiriza n'amategeko y'umusoro aheruka kugenda bagabanya amande ya hato na hato amafaranga acibwa abaturage. Ku rundi ruhande ariko ngo ikibazo gituma aba baturage bacuruza urwagwa babuzwa gucuruza mu masaha ya mu gitondo ngo ni ukubera ko ngo muri ibi bice ari abaturage basinda cyane ngo bakibagirwa kujya gukora. Daniel Dushimumuremyi mu karere ka Kamonyi. Namakuru ya TV1 mukomeje gukurikira. Inyubako y'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco kiyoborwa n'umupfumu Nzayisenga Modeste uzwi nka Rutanga rw'amaboko kuri uyu wa gatanu tariki 9 z'ukwezi kwa kabiri yafashwe n'inkongi y'umuriro. Ni inyubako iherereye mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Musezero mu mudugudu wa Nyakariba aho uyu Rutanga rw'amaboko yatangaje ko ngo yafashwe n'inkongi y'umuriro ngo biturutse ku muriro wifashishwaga n'abasudiraga umureko. Igice cyafashwe n'inkongi y'umuriro nicyo hejuru kuko ngo ari igorofa we yitaga ingoro. Icyo gice kikaba cyamurikirwagamo ibikoresho gakondo by'abanyarwanda bo hambere. Umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali SP Sylvestre Twaje Amahoro we yatangaje ko ngo inkongi yahereye mu gisenge cy'inzu gusa ngo nyirizina hatahise hamenyekana icyateye inkongi ko ngo hagikorwa iperereza. Naho mu majyepfo y'u Rwanda abaturage bo mu murenge wa Nyamiyaga wa karere ka Kamonyi baratabariza umuryango wa Singimana Paul ndetse na Muhawe n'Imana Vestine ngo bahora mu makimbirane atuma bahora barwana. Savio Kwizera arabitugezaho. Ahagana mu masaha 10 z'umugoroba zo kuwa kane tariki 8 Gashyantare 2024 mu gasantire ko mu mudugudu wa Nyamiyaga kagari ka Kidahwe umurenge wa Nyamiyaga wa karere ka Kamonyi nibwo TV na Radio 1 byasanze rwahanye inkoyoyo hagati ya Nsengimana Paul n'umugore we Muhawe n'Imana Vestine bafatanye mu mashingu ingumi n'imigera ari byose barwana. Mu kugerageza kumenya icyo bapfaga Muhawe n'Imana Vestine avuga ko ubwo umugabo we yazaga akamusanga ku kabari ari kumwe n'undi mugore bivugwa ko ari indaya ye yahise amwadukira bararwana. Ni umugabo wanjye ariko azesha yitwaje umugore w'undi mugabo murebe kona nabaye kona yangezeho ansanze hano ari nicaye yaransize arambwira ngo umuntu twicaranye ngo ubwo ni umugabo wanjye kandi azanye n'idaya z'abagore ndeka nawe mugabo twari twicaranye usibye ko hari yicaye abantu ari mu kabari uyu se ntiyasanze aho twari twicaye turi kumwe ariko nziza ubusaza yari kumwe n'indaya y'undi mugabo turabana ariko ndaye nitumye nkubitwa. Abari bahari bavuga ko byatewe n'uko umugore yafuhiye umugabo we wari uri kumwe n'undi mugore utari uwe gusa ngo si n'ubwa mbere barwana. Bararwanye aramukubise rwose cyane uzi imigeri yamukubitaga yamukubitaga n'ukuri kw'Imana umugabo yakubise umugore bapfaga izo ndaya nyine umugabo niba yazanye indaya si umugore agafuha simbizi ariko mbona nabonye n'umugore n'ubundi bahora bamukubitira hano ubushije nanone yongeye kumukubitira hano azamukarira avuga ngo arapfuye. Uwereye Imana Polinaria umugore wo Habineza bivugwa ko ari we nyirabayazana we y'imirwano nta byinshi yifuje gutangaza. Mama ngo ni wowe nyirabayazana Singimana Paul warwanaga n'umugore we akaba yanze kutuvugisha. Nta makuru ngo wa mugabo. None se muri kupfa ikintu umugore wawe ko umva muhora mu Rwanda.
Jean Damascene Mudahemuka umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamiyaga mu butumwa bugufi nuko yadusubije. Murakoze kudusangiza aya makuru. Uyu muryango turawegera ugirwa inama yo kubana mu mahoro n'ibinanirana hazakurikizwa amategeko. Ngo imibanire y'uyu muryango n'ubundi isanzwe irimo amakemwa kubera ubuhehesi buvugwamo bikaba intandaro y'aya makimbirane, abaturanyi bakabasabira kubatandukanya mu maguru mashya. Ndashaka ko mumfasha kuko mugabaranyisha dewe n'ura mugore wawe neza. Ndabizi ku mugabo w'uyu mugore ari umuhehesi. Rwose nanjye nabihamye. Ahubwo mugomba kubaka urugo kuko murakuze. Ntabwo mukiri abantu bakujajaba mu buzima. Sibyo njye ndabisobanuye. Papa ushyigikiye ko umugabo akubita umugore? Oya, ntabwo mbishyigikiye. Ntabwo mbishyigikiye. Umugore agomba kubahishwa. Nubwo batari batuye inanga baje arayimukira, uburyo mbona harimo yacu ko nundi agacuka. Kukurira mugabo azamwica. Muhawe n'Imana Vestina waruri kuvuga ko inkweto ze bazijyanye byarangiye yizituriye agahineke aritahira. Ni nako TV na Radio 1 byavagaho. Savio Kwizera TV 1. Namakuru ya TV1 mukomeje gukurikira mwanakurikira munyuze kuri application ya TV1 Prime cyangwa se mukanyura kuri YouTube channel ya TV1 Rwanda. Uyu munsi mu gice twahariye kugaruka ku buzima bw'umunyapolitike. Reka tugaruke kuri Andrzej Duda, perezida w'igihugu cya Polonye uherutse mu Rwanda mu ruzinduko rw'akazi. Nibyo twegeranijwe na mugenzi wacu Aime Bote Mushashi. Andrzej Sebastian Duda ni umunyamategeko akaba umunyapolitiki w'umunyapolonye wabaye perezida wa Polonye kuva muri 2015. Mbere y'uko aba perezida yari umwe mu bagize inteko ishinga amategeko ya Polonye kuva muri 2011 kugeza muri 2014 ndetse no mu nteko ishinga amategeko y'ubumwe bw'Uburayi kuva muri 2014 kugeza muri 2015. Muri iki cyegeranyo tukabategura ku by'ingenzi wamenya ku buzima bwe. Ikaze. Andrzej Sebastian Duda yavutse tariki 16 z'ukwezi kwa gatanu mu 1972 avukira i Krakow muri Polonye. Ubu afite imyaka 51 y'amavuko. Hagati mu 1987 no mu 1991 yize mu ishuri ryisumbuye rya Jan wa gatatu Sobieski riri i Krakow, aho yize ibijyanye n'ubumenyamuntu. Yaje gukomeza kaminuza abona impamyabumenyi cy'icyiciro cya kabiri cya kaminuza muri kaminuza ya Jagiellonian University, aho yize ibijyanye n'amategeko. Muri 2011 Duda yagizwe umuyobozi wungirije muri iyo kaminuza yizemo ushinzwe ubushakashatsi. Muri 2005 yaje kubona impamyabumenyi y'ikirenga PhD mu bijyanye n'amategeko. Ku bijyanye n'umwuga muri politike, Duda yatangiye kwinjiramo mu myaka ya za 2000 ubwo yinjiraga mu ishyaka rya Freedom Union Party. Nyuma y'amatora y'abadepite muri 2005 yatangiye kujya kurana bya hafi n'ishyaka ry'amategeko n'ubutabera PIS. Kuva muri 2006 kugeza muri 2007 yahawe umwanya uri munsi gato w'umunyamabanga muri Minisiteri y'Ubutabera. Kuva muri 2007 kugeza muri 2008 Duda yabaye umwe mu banyamuryango w'urukiko rukuru rw'igihugu. Mu 2010 yiyamamarije kuba meya wa Krakow nk'umukandida w'ishyaka PIS, gusa ntibyamuhira kuko atatowe. Mu 2011 Duda yatorewe kuba umudepite mu nteko ishinga amategeko ya Polonye ahagarariye agace ka Krakow. Muri 2013 ikinyamakuru News Magazine Politika cyatangaje ko Duda ari umwe mu bagize inteko ishinga amategeko ukora cyane, utanga ibitekerezo bitandukanye byubaka. Ibi byaje no kumuha amahirwe atorerwa kuba umwe mu bagize inteko ishinga amategeko y'ubumwe bw'Uburayi muri 2014. Mu 2015 Duda yiyamamaje mu matora ya perezida aratsinda, atorerwa manda y'imyaka 5. Muri 2020 nabwo atorewe manda ya kabiri ari nayo akiyoboye izarangira umwaka utaha. Ku bijyanye n'ubuzima bwe bwite, mu 1994 Duda yashakanye na Agatha Konhosa Duda, bari bamaze igihe baziranye dore ko bamenyanye biga mu mashuri yisumbuye. Babyaranye umwana umwe w'umukobwa mu 1995 witwa King. Duda ni umuyoboke w'idini ya Kiliziya Gatulika, aho akunze kwitabira imihango itandukanye ya Kiliziya Gatulika, dore ko no mu ruzinduko amazemo iminsi mu Rwanda yanasuye ingoro ya Bikira Mariya nyina wa Jambo iri Kibeho.
aho yanditse amateka yo kuba ari we mukuru w'igihugu wa mbere usuye iyo ngoro. Cyari cyegeranyo kuri Andrzej Sebastian Duda, umunyamategeko akaba umunyapolitiki w'umunyapolonye, ndetse ubu niwe perezida wa Polonye kuva muri 2015. Mwagiteguriwe kandi mwakigezwagaho nanjye Aime Bute Mushashi. Naho ambasaderi wa Korea y'Epfo mu Rwanda yafunguye ku mugaragaro inyubako yagenewe imyidagaduro y'abanyeshuri ku ishuri rya World Mission High School, aho bagaragaje ko ngo igiye kubafasha mu kuzamura impano zabo. Jean Baptiste Nkunziza yahatubereye. Ni inyubako igezweho yagenewe imyidagaduro no kuberamo ibindi birori yafunguwe ku mugaragaro kuri uyu wa gatanu tariki ya 9 ukwezi kwa kabiri 2024, aho yafunguwe ku mugaragaro na ambasaderi wa Korea y'Epfo mu Rwanda Jong Woo-jin. Ni inyubako yubatswe ku bufatanye n'itsinda ry'abaramyi mu gihugu cya Korea y'Epfo, Valuable Offering Eagle Movement VOM mu magambo ahinnye. Bamwe mu banyeshuri biga kuri iri shuri rya World Mission High School baravuga ko igiye kubafasha kurushaho kuzamura impano zabo. Uyu ni Mutesi Sharon na Tunganirwa Tony Garam. Inyubako icyambere nge navuga iradufasha muri talent detection, nyine nk'abantu bafite impano baba baritinye utapfa kumenya ngo afite impano. Iyi nyubako tugendanye n'abayobozi bacu bazajya dufasha mu kuvumbura impano ziri mu kigo, banadufashe no mu kuzizamura. Hari ubwo wasangaga twajyaga nko gukora ama practice ugasanga batubangamiye kubera ikirere imvura ikivangamo. Niba twabonye inuzu n'inyubako bashyizeho izajya idufasha. Ubuyobozi bwa World Mission High School ndabushimira cyane kuba badufashije, impano yacu igiye kuba developed. Tai Doni O, umukinnyi wa filime mu gihugu cya Korea y'Epfo, yavuze ko ari iby'agaciro kuba abanyeshuri babonye ahantu heza gukuriza impano zabo. Very honored to be an actor in the performance commemorating the opening of Poem Theater. Ishema ryo kuba umwe mu bagize uruhare muri ibi birori byo gufungura ku mugaragaro inyubako y'imyidagaduro i Kigali. Ni igikorwa cyiza ku banyeshuri kuko babonye ahantu heza ho kujya bagaragariza impano zabo muri iyi nyubako nziza iri hano. Natunguwe cyane n'ubuhanga abanyeshuri bagaragaje, byari agatangaza. Natunguwe n'uburyo bakinnye bakanabyina. Ni ukuri byari binejeje. You know, this is my first time to see that performance right next to them. They were surprised to see the students acting and dancing on the stage. It's really, really fun. Dr. Joy Kim, umuyobozi w'itsinda ry'abaramyi mu gihugu cya Korea y'Epfo VOM, yashimangiye ko inyubako y'imyidagaduro igiye kurushaho gufasha abanyeshuri mu bikorwa byo kuzamura impano no guhimbaza Imana. Many people say to me the construction is really important. Yeah, that is true. Abantu benshi bambwiraga ko inyubako ari ingenzi cyane, kandi niko kuri, kuko ni ingenzi ku kiremwamuntu. Bakenera kubyina, kuririmba no gusenga. Ndatekereza ko iyi nyubako izafasha mu kwamamaza ijambo ry'Imana. Ni ukuri ni iby'agaciro kuri njye. Tubyina kubera Imana kandi turirimba kubera Imana. Umuyobozi w'ishuri rya World Mission High School, Rukundo Inosa, avuga ko banejejwe no gutaha iyi nyubako kuko abanyeshuri babonye uburyo bwo kugaragaza impano zabo zishingiye ku buhanzi n'umuco. Uyu munsi twanejejwe no gutaha ku mugaragaro iyi nyubako yitwa VOM Theater. Ni inyubako twahawe, twubakiwe ku nkunga y'uwo muryango nari maze kuvuga, itsinda ry'abaramya bakanahimbaza Imana bo muri Korea y'Amajyepfo ryitwa VOM. Inyubako izafasha ishuri, reka bari ryo mperaho, mu gufasha abanyeshuri kugaragaza impano zabo zishingiye ku buhanzi ndetse n'umuco, ama talent show yabo, uburyo bwo kugaragaza impano bafite, kuririmba, gucuranga, drama, amakinamico, byose babikoreraga hanze. Rimwe na rimwe ikirere cyabatenguha, ubwo bigahagarara, abandi ntinabone uburyo bwo kwisanzura no kugaragaza impano zabo kuko badafite aho kuzigaragariza. Ariko uyu munsi iyo mbogamizi yakuweho n'abaturanyi, abaturage basanzwe bifuza ibikorwa nk'ibyo, imiryango itandukanye bifuza kuboneraho bagaragariza ibikorwa byabo, icyo nacyo kije nk'igisubizo kuri bo. Iyi nyubako yubatswe havugururwa yari hasanzwe itajyanye n'igihe, ikaba yuzuye itwaye amafaranga y'u Rwanda agera kuri miliyoni 85, aho ifite ubushobozi
ubushobozi bwo kwakira abantu barenga 350 bicaye neza. Ishuri rya World Mission High School akaba ari ishuri ry'imyuga n'ubumenyi ngiro riherereye mu karere ka Gasabo. Jean Baptiste Nkurunziza, TV1. Nzi kizwi nka Godsmack Security Company baravuga ko ngimyitwarire myiza mu kazi bakora igaragarira bwa mbere mu nzira aho banyura bajya cyangwa se bava mu kazi. Babiganije Dieudonné Nshimiyimana. Ni mu masaha y'umugoroba abakozi b'ikigo cyigenga gitanga serivisi z'uburinzi mu bigo bya leta n'ibyo bikorera Godsmack Security Company bamwe barajya ku burinzi bw'ijoro basimburanwa na bagenzi babo basoje akazi kamanywa muri ayo masaha. Mu runyanyurane rw'ibinyabiziga mu mihanda ya Kigali ku murongo umwe batera intambwe zingana ngo ni ikimenyetso cy'imyitwarire ibaranga nk'abanyamwuga mu gihe bajya banava mu kazi. Gusa ngo saha birangirira kuko no mu kazi nyirizina aho bari iyi myitwarire idahusha ku ntego y'ibasangana. Mu byo twatojwe era ni discipline tukigenderaho. Icyo bidufasha niyo dutambuka muri rusange natwe ubwacu twumva bidushimishije ni mishema ku kigo cyacu. Kutubona tugenda kuriya mu muhanda nibyo kandi birakwiye kubera ko bidufasha kuba wamenya mu buryo bworoshye mugenzi wawe ahari. Ikindi birinda akajagari ku rujya n'uruza rw'abantu. Ikindi kintu bidufasha mu maso y'abantu bigaragara ko ubu umuntu watojwe ufite discipline kuko biriya tubisanga mu nyigisho za drill cyangwa se parade. Rero mu byo batwigisha harimo na discipline. Discipline kuyigaragaza mu muhanda ni ibintu navuga ko kuri twebwe bitari bidukomereye kubera ko ntabwo bidutunguye cyane ko twarabyize turabizi pe. Iyi discipline tubabonanye no mu kazi muba muyifite cyangwa mu kazi yo mugezi. Oya, discipline mutubonanye saho nyine muyiboneye mu muhanda no mu kazi niko biba bimeze kuva gatangiwe kugeza karangiwe ndetse no kuri bagenzi bacu nabo niko babikora. Ritaya DCI Pirajab Rwamfizi umwarimu muri Godsmack Security Company avuga ko iyo ubashije kubahiriza imikoreshereze inoze y'umuhanda mu gihe ugendamo ngo biranakorohera kubaha akazi ukora by'umwihariko nk'abo bakora uburinzi ngo baba bashobora kwita kuri buri kantu kabanyuze imbere mu rwego rwo kwirinda ko hari icyakwangiza ibyo baba barindishijwe cyangwa se ngo habihari uwagirira ibibazo aho bashinzwe kurindira umutekano. Atariko ibi byose ni umwitozo baba barahawe mu gihe bamara bahugurirwa izi nshingano. Aho dufite imyitozo bakora ituma batandukana n'umuturage buri utarakoze imyitozo. Kindi kabamo na discipline. Discipline niza namo ya myitozo ukuntu bagenda n'ukuntu bareba. Wabonye ukuntu bagendaga ntago barebaga iburyo ibumoso iyo bamangamanga iyo baba bagenda neza cyane. Ni ya discipline ni cya kinyabupfura tubatoza. Kimwe n'ibindi bigo bicunga umutekano w'abantu n'ibintu, Godsmack Security Company nayo ngo intego ikoreraho ni ugutoza abanyamwuga bujuje indangagaciro zose zirimo n'ikinyabupfura usanga kiba gisabwa mu nshingano bafite zubahirizwe kandi nta kizinga kibabonetseho aho bakorera aho batuye no mu nzira bagenda. Dieudonné Nshimiyimana, TV1. Arakoze cyane ni naha kandi dusoreje amakuru ku buryo burambuye twari twabateguriye. Mukomeze kuryoherwa na gahunda TV1 ikomeza kubagezaho. Dushimire kandi itsinda rigari ry'abanyamakuru ba TV1 bashyize hamwe kugira ngo amakuru ya none abagire hatunganye. Njye wabagejejeho ndi Pisa Gahozo.